bane tutabana ariko twashyingiye. Mama murarebera iteraniro, hano hari itorero, hari abantu b'Imana, muzabaho kandi muziga kandi muzarya neza. Kuki atabivuze mbere ngo aba bana banabasezererwe neza, haboneka abaterankunga ngo baze batware aba bana, kuko hari abandi babyeyi bakeneye kurera abana baze bagira umwe, wenda turabizi ko mu bigo birera impfubyi hari igihe ibigo abantu benshi bajya gukura y'abana, abantu benshi barifata abo bana bakabishyura amashuri. Ni ukuvuga ngo uyu mama pasiteri uko agaragara kuri kamera bitandukanye, uretse baraje bavuga cita arambwira ngo twazaga gukora ikiganiro ari uko pasiteri aduhamagara afite ibyo kutubwira. Mwese mufite icyo mutubwira? Bahagaze dusubire mu mavideo basezera umubiri wa nyakwigendera mu rusengero mu gakinjiro ahangaha, bose bahagaze ku mpimbi bavuga ko inzahuke nyakwigendera yakoze umurimo mu rusengero, yabwirije abantu benshi nabo, noneho abana batazicwa n'inzara, amashuri nagerwaho aribo bazajya bayishyura, nta kintu bazababurana. None aba bana bagiye bate? Abantu ni abantu uha umugore wawe ngo bamukoreshe akagaruka yahinduye ingendo. Nkakorodina ntitwari gusubirana. Aya ni amacano tumaze kumenyeraho, twirwa abantu bavuga batanga ubuhamya, ugeze ku isimbi ntiyongera kubaka, ntiyongera kubaka bihita birangira. Cyangwa ubwo ugeze ku isimbi nibwo yubaka fresh, yubaka iki? Cyakora aracya, niba arafite agasatsi ka kantuze atangira kuwushyiramo ibigudi, atangira kuwunyereza cyangwa se gutega nk'abantuze nk'aba. Ni ukuvuga ngo iki rero sabakora arashora. Nkwibutse ko higeze kuvugwa inkuru yabo bamufatiye nanone muri icyo cyaha, byaravuzwe ko yafatiwe mu cyuho akishyura amamiliyoni. N'uwo Buriyani ntabwo natinya kubivuga, buriya ni ubucuruzi bumutunze, bumufasha muri bya bikorwa bye kugukoresha. Nabonye ejo bundi yaragiye kubakira inzu umuntu w'umukecuru, niba ari umumama i Rwamagana, itangazamakuru nabonye ryaragiyeho ryaramuherekeje. Si turakwakiriye, tubanze dusuhuze ariko abantu bose nshuti bakunze mukurikirana Karosi TV, Ikaze TV Rwanda, turabasuhuje mwese mudahima kutukurikirana umunsi ku wundi. Wowe ukurikiye Karosi TV tuguhaye ikaze, nawe ukurikiye Ikaze TV tuguhaye ikaze. Hashize iminsi myinshi tudaherukana na Karosi ngo aturotorere inzozi amaze iminsi arota, dore ko n'insengero zimwe na zimwe zifunze bitewe n'ibyangombwa zitujuje, ariko iyo urebye usanga ari nyinshi paraporo n'izifunguye. Kuba ari mu Rwanda, abari muri East Africa, muri Afurika yose, muri Europe, Canada, Australia, Amerika, mwese tubahaye ikaze. Rogyazi mu Bwongereza, Bongereza namwe tubahaye ikaze, ntabwo tubibagiwe. Kuri kamera turi kumwe na Soika Natani, hanyuma imbere turi kumwe n'umutumirwa intumwa y'Imana Apotre, umuhanuzi Karosi Yosefu, umuvugabutumwa, umuririmbyi, byose. Karosi wambaye neza. Murakoze cyane. Uri amahoro y'Imana. Ndashima Kristo Yesu. Wambaye neza. Ariko iyo utoranyiriza he, ninde muntu ugutoranyiriza imyambaro? Dizayina wanjye ni madamu Claudine Karosi. Yego. Niwe dizayina wawe? Yego. Ni hatari. Kari umeze utese? Ndaho ndashima Imana. Umeze neza cyane rwose. Botike yarakinze. Botike yarakinze cyane, ariko ngo ntabisanganwa nk'amagambo, niko abanyarwanda bajya bavuga, niko bavuga. Ariko nyuma y'ubu buzima haba hari ubundi buzima, kandi byose biberaho kugira ngo twige kandi tumenye izindi nzira. Ubundi hari inzira Imana ica, hari urundi ruhande, hari uruhande Imana irimo. Umuntu apfa kugushyira urucundura havuze, yego, iyo ushyizeho avuze biremera. Biremera. Twabwiye Petero aramubwira ngo nimuhindure urucundura, baruhinduye bahita bakuramo amafi menshi. Amafi menshi. Iyo babuze kuva mu gitondo bahise baroba menshi, basagurira n'abandi. Kanga ahacu ni aha, yego, ariko imbere ho habaye sawa.
imbere ni heza. Karosi hashize iminsi myinshi tutabonana ntuyi Bugesera na uri muri Kigali ariko so urwango rundi ahubwo ni nokutabonana hanyuma ndagira ngo rero abadukurikirana uze ntabwo ari urwango ahubwo nokutabonana imyanya tugira rimwe na rimwe nkarekurira iyo ngiyo na ukarekurira iyi ngiyi ariko uyu munsi Imana irabyemeye ko twongera guhura tugakorana ikiganiro Karosi hashize iminsi myinshi abantu bakavuga bati Karosi w'umucuzi karo abacuzi bameze neza barakomeye rwose muracyasenga se gake gake gakubera cyari gake gake kubera aho twasengeraga barafunze ko burana navuye Kicukiro Kicukiro wari wavuyeyo Kicukiro navuyeyo wari urimo nari ndano hepfo n'ubundi hari hafi ya Maison de Jeune Sierra Oya ari imbere yawo gatoya. Okay. Hanyuma harafunze ariko urusengero rw'umutima ntirufunze. Kareka nago rufunze. Tuzaguma dusenge. Paul yaravuze ngo mbese nimuzi uko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera w'Imana. Ngo kandi usenya urusengero rw'Imana Imana izamutsemba. Izamutsemba. Mu yandi magambo rero umuntu urusengero ni iki ntabwo urusengero ari amatafari. Ntabwo ari za fera beto baterateranya tukazamura amabati tugasakara tugakinga ntabwo ari rwo rusengero ahubwo urusengero umuntu atsemba umuntu asenya ni urusengero rw'umutima w'umuntu mutima wanjye mutima wawe mutima wanyu wo wahuri ni rwo rusengero rw'Imana rero nturusenye Imana itazagutsemba wowe nyiri urusengero umutima wawe ni rwo rusengero Karosi rero muri iyi minsi ku mihanda bimeze ku mihanda uhabondiki imihanda yanyereye hari yavuzwe riratazi hari ubuhe bunyerere umwamabaye umwarimu umwamabaye iki umwamabaye umwarimu umwamabaye umwarimu yego ijambo ko rikomeka iryo jambo ko ritoroshye umwamabaye umwarimu umwamabaye umwarimu bimeze bite rero aha ndabona imihanda yanyereye mbese mbwira ko ibintu bitatu biri ku muhanda icyo bita igitsina kiri ku mwanya wa mbere igitsina kiri ku mwanya wa mbere igitsina kiri ku mwanya wa mbere umwanya wa kabiri uriho icyo bita energy umwanya wa gatatu ariko wa kabiri uriho inzahuke umwanya wa mbere ni igi ni igitsina umwanya wa kabiri ni inzahuke umwanya wa gatatu ni energy big energy big energy urakoze ubwo naho niho naho tugiye kwerekera bwana Karosi hashize iminsi byaravuzwe reka duhere hano tugire dutya tuti pasteur inzahuke nyakwigendera yarapfuye yarasinziriye imana imuhiruhuko ridashira ariko kandi tuvuge tutya tuti mubasigaye hari harimo kutumvikana hagati ya famiye ya pastor Theogene n'uwitwa Viva Viva uramwibuka ndamwibuka murumuna wa Theogene baramwihakanye baramwihakanye bavuga ko ntawo bamuzi cyane uyu munsi oya reka duhere hano reka tujye dutya cita na sabe muri iyi minsi abana be muzahuke ngo barabirukanye ntabwo ari ngo nibyo barabirukanye cita na sabe birukanye inzahuke oya ntabwo ari bo ndaje bikubwira ibya cita na sabe kuko kuri byose biraza bikwereka kuri sabe turaje urabizi ko mu gihe cyo gushyingura nyakwigenda Theogene ubwo yitabaga Imana habayeho kumuherekeza mu rusengero rwa DPR Gakinjiro Nyarugenge bagenda muri gahunda bagenda bahereza buri muntu wese icyo yavuga kuri nyakwigendera Pastor Theogene cita rero yahagarariye itangazamakuru niwe wari uhagaze aravuga ati Pastor Theogene ntabyo atakoze yakoze ibintu byiza byinshi ati hari n'umwana w'uyu muhungu witwa Keza washoze amashuri atubutuvugana na Bruce arayifite agiye afite admission letter yo kujya kwiga muri Canada ntabwo yigeze agenda ngo naho turareba niba yaragiye cyangwa atarageze turareba niba yaragiye cyangwa akiri naho aha kabiri aravuga ati Pastor Theogene nyakwigendera yatwemereye ko ati yadusabye gena Sabeko
atubwira ko nta muvandimwe n'umwe afite ntawe yita umuvandimwe we ko gye nasabye twamubera abavandimwe turabimwemerera ati twarabimwemereye tumaze kubimwemerera ati ku buryo umuntu areba n'iyi telefone ifite niya nyakwigendera Pastor Theogene ati password ya PIN ya channel yiwe yitwa Inzahuke TV ni jewe uyifite password atubwira ko tuzaba hafi Inzahuke ati umuryango ati rero mpagaze hano nk'umuntu nk'umuvandimwe wa Pastor Theogene yego rwose nyuma yaho hajemo wa mugore witwa ngo ni Diane ariko we karaga twiko byaje kugaragara ko karaga twiko hanyuma yaho bigenda bizamuka haje muvuga ati yanyoye amaraso ya Pastor Nzahuke ngo mu Bugande ibintu nk'ibyo urubanza neje urubanza bazarusoma samuna ejo nimugoroba bazarusoma ku rukiko kibagabaga hanyuma yaho rero sasa tugiye kubona tubona Sabe witwa ngwino ndebe tubona video ubwo turi muri intro ibyo tugiye kuganira nyuma yaho abana baragira bati mama Pastor yatwirukanye saa 5 z'ijoro mu gicuku ati hanyu tudafite aho twerekeza aratubwira ngo ubu ni saa 5 mwese mu gitondo umwe wese musuru rumoya mu minsi ishize twabonye uwitwa Mutaramu aza kuri za kamera aravuga ati nyambara buriya rero abana babayeho nabi ibintu ntabwo byoroshye ati byari Nzahuke bibaye kuzahara burundu cyane bwana rero Karosi ibyo byose urabyumvise ndabyumvise Chitana Sabe bemeye kuba abavandimwe ba Pastor Nzahuke 2023 nibwo nyakwigendera yasinziriyemo nyuma yaho nyuma y'ukwezi umudamu yagiye rusororo kujya kwibuka aravuga ahagarara imbere namumurikira Nzahuke aha amurikira igituro Nzahuke yahavugiye amagambo akomeye ari nabwo abantu bavuga ngo agiye guterekera abantu tubyibukiranye ntuze uyu wa Pafire wa Beura yego aha yahise avuga ko agiye guterekera aravuga ati ibintu nka biriya ni uguterekera niho guterekera hanyuma icyo gihe twabonye taseti tusi mubari bagiye icyo gihe ariko amacano yabo bagabo yari yagiyeyo yarahari twararabibonye video barazifashe Bwana Karosi mama Pastor ati Sherry nje kukubwira ko no kukwereka ko umushinga watangije w'Inzahuke ndacyawukomeje kandi sizatatira igihango cyawe yavuyeyo twibukiranya ko yahise ajya gufasha Nyabugogo abana bo mu muhanda n'undi mudamu niba yitwa mama niba ari mama kibiro nk'ibyo hanyuma uyu munsi wa none rero yirukanye Inzahuke abana yarabirukanye bamwe bariga bari muri secondaire muri 9 hariya muri Jabana muri Ntarabana abandi babahabaga bakora imirimo yo mu rugo nyine nk'abana bari mu rugo bamwe bo n'abasore bashobora no kujya gushakisha bagashyira amaboko hasi bagakora ubuyedi bagashaka abantu babana bagashyira ubuzima bakabushaka bakajya mu binamba bakajya kuba abanamba bakoza abo baragize ariko sabana bato bari muri secondaire ya gatatu Karosi ubwo twatangiye ikiganiro bo no kuvuga ngo hatoho tumwemerere ko abo bo kwirukanwa ari kwirukana abo basore bamaze kugira imbaraga zo kwikorera bajya muri ubwo buyede bandi bemereye kwikodeshereza bakimenya yego ariko abana abo bana yaragakwiriye gukomeza nk'uko uyu mushinga watangijwe n'umugabo we akanabihamya mu mategeko yuko n'amategeko akabyemera agahabwa ntuze stati ya ntuze ya Inzahuke yarangiza akemera ko arera impfubyi iyo ujya kurera impfubyi nuko uba ufite ubushobozi bwo kurera kuko iyo ujya gutanga umushinga muri RGB ugenda ugaragaza icyo uyu mushinga uje kumara niba rero nyakuri ahise afata abana akabirukana yaba yishe itegeko
kwitegeko iyo ugiye gusaba atisitate werekana ibyo wa mushinga wawe uzakora niba ari ugufasha impfubyi werekana kimwe cyakangaye cy'amafaranga ushyize kuri konte yego mbega amafaranga akaba azafasha utegamiye kuri leta bivuze ngo muri uwo muryango ugaragaza ko ufite abaterankunga perimano n'abandi bazaza nibwo mushinga abawushinze abawinjiramo n'abazaza nibyo bagomba yego ibyo byose ni ibintu bigira kuba rero uyu mushinga arage kumurika aha ngaha ku gituro yego aramaze kubona yuko ibyangombwa byawo byabonetse kandi yatangiye akazi yageze ikirenge mu cy'umugabo yego muri cyanyakwigendera yego bivuze ngo uyu munsi abana bari kuhava uriya wahavuye ari uyu munsi unatumye ibisenyuka bisenyuka yego aravuga ati nubwo twabagaho ariko muri twebwe harimo ubusambanyi bukomeye yego ndetse aravuga ko yewe nta n'icyo atari kuvuga ari nibyo agera ukabona ari iminwa atinye kubivuga yego bivuze ngo uyu munsi kuba mama pasiteri yirukanye bari abana yego aratsinzwe kandi yishe itegeko mu mategeko y'inzawuke bavuze ko bafasha intuze impfubyi yego cyangwa se abana bo mu muhanda babafasha babakura mu buzima bwo mu muhanda yego amaze gutanya kwigendera yahagaze imbere aravuga ngo kumunga uko bangana 29 nta kizatuma narimo bakura 29 ntabwo ari nicyo gihe niko yavugaga ntabari bahari mu mavideo birahari ntabari bahari watetse niba ari itekamitwe biraza imihanda ntiyaje imihanda yanyereke ndaje nkwereke rero uyu munsi uyu mubyeyi nkwibutse yuko aba bagabo bamufashe bakamuhanika mu rwego rukomeye harimo Chita harimo Nasabi ni abantu bafite ibitangazamakuru biri big bibyibushye biri hejuru umwe afite niba umuntu afite miliyoni na uriya mudamu nkwibutse yuko iyo ushaka kumudiyasipora wirinda kumurenza icyubahiro yego impamvu umugabo wa nyakwigendera yakundwaga n'abadiyasipora bakamumenera inoti yabaga hasi yabo yahishe ubwiza n'ubugabo bw'intuze ahora yigize umuntu uri hasi ukibana n'inzahuke yego uhora mbega naho yigishije ndakwibutsa ko ataburaga kuvuga ati umva mani bataramu nimuze tugire gutya nagutya ati wajya kukanguka kugira ngo nyine kugira ngo yereke ba bantu yuko nubwo iminote mu diyasipora yazimenye ariko izi note yazihishe cyane icyo cyatumye mu diyasipora ahita akomeza kumena nkwibutse rero ko amaze gutaha ku bwinshi bw'amafaranga yabonetse bwaraje buhita buha madamu kugaragaza amavuta meza isura nziza amatara ubwira ngo zima akazima amatara arimo umuziki saro inzu nziza imodoka zisimburanwa nshyashya amantuze amakado buri nsengero zitandukanye mwibutse ko hari urusengero rumwe umuntu umwe afata iwo bahaye kado ngo bihita birangira reka kuruvuga njyewe nagize gutya maze kubona abo bana ndi umwe mu bantu bababajije ndi kumwe na Romeo Janvier wa 3D TV yego hanyuma ndababaza nti ese ko tuzi ko Isimbi TV Sabe ndetse na Chita ari bamwe mu biyemeje kuba abavandimwe banyakwigendera Pastor Theogene Nzahuke ndetse no kuzakurikirana Nzahuke mwaba mwarababwiye ko mama pasiteri yabirukanye ati umwe ati uwitwa umwe muri bo arambwira ati nahamagaye Chita ndabimubwira
ati citarambira ngo twe twazaga kwa Pastor Theogene ari uko yaduhaye ubutumire nicyo cyatuzaraga kwa Theogene. Wabyumvise? Undi nawe ati nanjye nahamagaye Sabe mubwira ko mama pastor atwirukanye ataravuga ngo nimwihangane. Wabyumvise? Barabateragana. Aho tukibaza tuti uyu mushinga izi mvugo z'aba bantu zavuzwe abantu bakavuga bakabatera amabuye abantu bakavuga bati nyamara bari abantu nibyo bavuga ntabwo bishinga ntibibyina karosi urabibona ute gero yo ko buryo uko mbibona niba cita yarananiwe kumenya ibiri kubera kwa mushuti we uwo bita Sabe aho turahaza ni ukuvuga ngo uyu munsi ibi biri guturuka ku karima tutazi yo kari nuko nyine tudahise tuhinjira ariko biri kugaragaza ko hari icyo aba bagabo bapfuye na mama pasiteri wajyaga ahora ku macano yabo bikaza gutuma azinukwa kubahamagara mu nzahuke nk'abantu bari muri so nabo bari nzahuke ibirori bya buri munsi babaga bahari yego tuze gusubira inyuma kwa gukora iminsi mikuru byahoragaho mu minsi yatambutse uyu munsi rero harimo ikibazo gikomeye kubera yuko uyu aba bagabo bashobora kuba barakoze ikosa yego bagasaba byarangiza mama pasteur akavuga ati nanjye ndaza kuba nka wa mudamu unugaragaye hariya bavuga yuko uriya mugabo yazize yasimbutse igipangu agaturika kuguru bivuga yuko mama pasteur wenda we asa n'uwimanye wangwana kwa nuko noneho buriya nkutangarize ko umugabo aba bagabo ngutemeye bivugwa yego ngutemeye kujya kureba ishuka ntabwo bongera kumukoresha reka ubwo ni ukuvuga ngo ni bombi iturikira mu cyumba bombi yaturikiye mu cyumba ariya weje ubundi wasimbutse igipangu yego uze kuri hari video yakoranye na Sabe ndaje noneho iyi video bakoranye yari ari kumwe n'impanga ye baragenda bagaragaza ahantu na kabindi kameze kari ahantu kuri hoteli imwe ngo kamena nka yantuze nka ya boro ya tekinike hahantu aravuga ngo hinga nyine ngo dore ngo bimeze nkanka video irahari ati ni mwiza yego noneho birangije bigaragaza turacyari ntarabana mu nzahuke nyine nagira ngo nkwereke ko turagaruka i Kigali inyuma dusoza ubwiza mama pasteur yari ariho yego niba koko aba bagabo babonweho gukunda igitsina uwa mbere yagaragaye ibi byagaragaye ntabwo umugore mwiza w'igishongore nka mama pasteur bari kubura kuba barabye kumubaza icyatumye nuko ibi bintu abantu benshi basapotinze mama pasteur bavuga bati barishyurira amashuri abana b'inzahuke arera urumva hari abantu bavuga bati ni abantu b'umuryango na inshuti z'umuryango wa Pastor Theogene abari muri Canada bari muri Amerika bari muri Australia muri Europe mu bihugu bitandukanye no mu Rwanda bamwe na bamwe bavuga bati nyamuneka dufashe mama pasteur kugira ngo yishyure abana b'inzahuke inzahuke foundation uyu munsi wa none inzahuke foundation yamaze kuzirukana zose yazikuye mu rugo ngo hasigaye abana babiri b'abakozi gusa b'abakozi barera abana biwe gusa bose abandi batashye abanyeshuri biga secondaire badafite aho baba badafite abo babaza ntabase ntabanyina ntabase wabo ntababyara babo nta uyu munsi ibi bintu abantu babyakire bate abantu nta shyano riguye akani wabo n'akandi wabo akani wabo n'akandi iwabo hanyuma se abo bana biga gase umudiyasipora uhereye kuri korode yego
ugeze kuri Karosi ugeze kuri Ndenandi yego abadiaspora bose barifashe bafata inkunga bahaga mwibutse ko hari nabatubeshye gufata amafaranga mu mabanke uyu munsi dufite ubwoba yuko ejo banke zizaza kudutereza yego aba bagiye babimwe bashobora naka kantu tukagarukeho umudiaspora wamumeneraga inote ashobora kuba yafunze kandi nkwibutse ko kwishyurira umwana ishuri muri iki gihe birahenze noneho tuzi oya biga umwe niwe wiga ku kigeme umwe yiga muri Nyamagabe umwe wenyine niwiga mu kigo cya secondaire kiri ntuze muri interina ahubwo turebe turebe ngo aba batera nkunga barahagaze ese barahagaze nico kibazo nyine dufite hano hari imitsi yo bahagarara ntiyari kuvuga kuri kamera ntuwaje avuga kwiyaje yumvwa kubi yego kuki uyu mubyeyi yafashe umwanzuro ibintu byarabereye kuri kamera batwereka yuko inzu bari kubaka ari izinzahuke genda byibuka 2020 bari kugaragaza ko inzahuke ziri gukata icyondo ubwo nyakwigendera Pastor Theogene yararimo abatekera ubugari barimo babumba amatafari avugaga yuko inzu ziri kubakwa arizo kugira ngo bave mu icumbi bibavunnye kugira ngo barere abo bana banabarera bari mu icumbi bishyura inzu abantu bagerageza bamwe bagura amantuze amama inzugi ndibuka kwageze kunzugi yavuze ati nge nafashe umuryango ku buryo noneho atumva mbabwe nzajya ngisunika noneho protaye noneho nkwibutse yuko abantu bafashije inza Pastor Theogene bagira ngo inzahuke zibonaho kuba nkanje wahageze mu gihe cyo kujya gusezera umubiri w'uwatashye afite inzizi ebyiri zingana imwe yo yoruguru n'igisore iyo bari barimo bari barujuje yari ntoya kuyiruguru yayo gato ko ninze ebyiri zituranye imwe iri munsi gutya indi iruguru yayo gato nayo nyakwigendera yapfuye iri muri finissage yego nayo yaruzuye bivuga ngo uyu munsi hari abantu batanze inkunga zabo baziha madamu Pastor nk'umuntu usigaranye abana rera kandi azishyurira amashuri hari n'abandi batanze ubufasha kugira ngo bagure intebe nyinshi zo kushyira muri saro kugira ngo aba bana babone aho bazajya bicara yego hari abatanze amafaranga bagura amamatera yo kugira ngo aba bana be kujya barara hasi abakobwa babonaho baba twibukiranye ko bageraga abakobwa abadamu bamwe babyariye iwabo bakagira hari abana bari muri secondaire hari abari muri primaire nzi ko hari abana benshi yego noneho tuze kwibaza ngo ikintu cyaba niba ikintu cyaraberaga kuri kamera bavuga bati ubushobozi butubanye buke yego yaza kicara niba koko ibintu bitagiye mu muryango cyangwa nawe ubwiwe kwikubira niba ibintu barabisabaga inkunga kuri kamera kuki aba bana igihe cy'amashuri kigeze akaba aribwo abirukana kuki atabivuze mbere ngo aba bana banabasezererwe neza haboneka abaterankunga ngo baze batware aba bana kuko hari abandi babyeyi bakeneye kurera abana baze bagira umwe wenda turabizi ko mu bigo birera imfubyi hari igihe ibigo abantu benshi bajya gukura y'abana abantu benshi barifata abo bana bakabishyura amashuri barangiza bakagira bivuze ngo uyu munsi iki kibazo gihe sinkibona mu bukene sinanakibonye mu bibazo nari ntangiye wenda njya gusasira ariko mbonye atari ko bimeze ahubwo harimo kwikubira kuteye kwirukana aba bana
kuko iyo kiza kuba baba babikoze akagaruka kuri kamera akabivuga akavuga ati ubushobozi bwambanye buke nabuza yo kwishyurira abana banje aba bana ndera mwoka byaramwe nimumfashe nimumfashe ibi bintu iyo biba uyu mumbyeyi abantu bari kumutera inkunga yego kuba bitabaye rero ahubwo nasobanurira abamuhaga amafaranga aho niho nange nifuza kujya usesengura neza karose noneho batse amafaranga abantu baranayabaha mama pasteli rwose gerageze usobanurira baguhaye amafaranga yo kurera aba bana gerageze ubabwire unabereka impamvu wirukanye aba bana kuko aba bana wiyemeje ko ubabereye umubyeyi ubabereye nyina ari wowe ubasigaranye ni we biringe rero ni nawe bizeye kuba ubirukanye bagagusigira imitungo ahubwo sobanurira abantu icara kuri kamera uvuga impamvu wirukanye abana bose ukaba bamaze mu nzahuke biravuga yuko afite musaza we ngo biravuga ko yazanye papa na mama yazanye mama mukecuru n'umugabo wa mukecuru kuko umugabo wa mukecuru ntabwo ari we nyina wa Asiye urabyuka ko barabivuze mu rusenge barabivuze mu buhamya hanyuma bikavugwa yuko ngo yazanye famiye ye famiye akaba yisimbuje abo bana b'inzahuke aho kugira ngo famiye ye ikomeze ngo kuba ku muhima bagomba kuza abakabana kandi umuntu wese akwega yishyira buriya karosi umunyarwanda aciye umugani bavuga ngo umuntu apfumbata uwo baryamanye wabyumvise umuntu apfumbata uwo bagize bate bahereranye uwo bahereranye rero urumva Asiya nawe mama pasiteri nawe apfumbase umuryango we yiyegereje umuryango we abo banga abo b'inzahuke ntazi iyo bakomotse ntabyo azi ntabyitayeho ibyo ngibyo ubundi ikintu cyose ingoma ijyana n'igihe cyayo aho niho abarimo rya jambo rivuga nk'umwana w'undi abishya inkonda umwana w'undi abishya inkonda niko abanyarwanda baciye umugani kuko uyu munsi niba Theogene yarabaza ariko mu kiganiro numva nyura muhungu ra mugabo yavuze yuko hari abana mama pasteli yazanye hakaba n'abandi ngo Theogene yari yazanye ngo we yavugaga ko asigaye babiri abandi bose ngo bagendaga batungura bakabirukana bivuga ngo ahubwo yego ikigaragara ubwo ibintu bivuyemo abandi bantu inzahuke zibaye umuryango wa mama pasteli biramutse yarafashe nyina mama wiwe agafata n'uwo mugabo wundi umugabo wa mama we yego akaba ari we yazanye harimo na musaza we murabizi ko ari we yabaga izi saha ubwo ntibyaba bikitwa inzahuke oya ntazahuke asigaranye kuko abana twakoranye ikiganiro bose baraje bose baza kuri kamera turababaza tuti nta bandi basigaye ni mwe mwenyine yirukanye ati ni babiri yafashe gusa bagomba kuba abakozi b'abana bo mu rugo gusa nta bandi na burumva ntibashinze wabyumvise ubwo ntabwo bitwa inzahuke nabo ni abakozi yababwiye ati ndasigarana babiri gusa b'abakozi abandi mwese musurura umoya muce w'umugende hanyuma ntiyareba ko harimo abana batoya nka kariya kana k'agakobwa iyo atari ko musaza we yagira ukuntu akabaza amakuru uko bimeze ntawe ubizi ibyo byose rero ugasanga ukibaza bati ibi bintu ni ukubera iki ntambara zivugwa ntambara kwinyesebura hari n'umugore wigeze kuza aravuga ati musaza wa mama pasiteri yafatiraga mu cyumba tukinyeseburiramo ntagire n'ubwoba ko ari mu cyumba cya mushikiwe aho muramuwe yararaga bamuteye amabuye kandi noneho uyu munsi ibiri kugaragara nibyavuzwe byose byabaye ukuri nubwo bari kugenda wenda batera amabuye abantu ariko nibakurikira inkuru tuvuga nubwo batuvuma ariko zose zijya twamye tuvuga uyu sabe wajya kumuvuga ati iryo ni ishyari wagera kuri mama pasiteri we umva n'amabuye bari kuyagutera muhuriye mu nzira cyane bikomeye ariko mu buryo bugaragara wahisha ibindi ariko igihe ni kiniya kiri cyane byanze bikunze
ibi byavuzwe ngo bajyaga bafata bwana abo bakobwa bakabasa ngo musaza bakabasambanya ngo avuga ngo nubundi ni mutabikora turabirukana turabirukana noneho bakabikora mu kwigura mu kwigura bakemera bakaryamana ngo bagacicika ariko gute nge nareza abana n'umwe ndacyabarera yego ndumva narashyingiye barindwi maze gushyingira barindwi muri barindwi nashyingiye hari abahungu hano n'abakobwa yego gute umwana ashobora gukora icyaha mu nzi imwe nubwo aburera abana 50 cyane ngo uyoberwe wamugani buriya inzahuke uwabarabo ababi wawe wamugani ntibareza abi inzahuke barabarenze ngo nge mfite abana benshi kandi noneho nge sinjya kuri kamera iwe nkawe ngo nge kuri kwa Cita no kwa Ntuze bafite amacano manini bikunze nge mfite ubutwari ibikombe ndabifite hano narashyingiye bose baranabyara kuko twaranabutashye benshi rwose rero bivuze ngo uyu munsi uno mubyeyi yakunze familia ya guhera kera yego nkwibutse yuko uno musore uri kuvuga ari kuvuga ngo na pastor yapfuye ababaye kwejo mu kiganiro yatanze na pastor yapfanye gahinda k'ikibazo cya muramuwe bivuga ngo uno mubyeyi ahubwo yikundiye familia ye kandi no mu magambo yavuze ku mukiriyo cy'umugabo we birimo ngo kuvuga ngo byanze bikunze bibiri kugaragara ni ikintu kimwe gikubiye mu kwikubira mbega rukuntu rero abantu ukabaheza mu kagunira kamwe ku buryo batari buvuge kandi koko kugira ngo usohoke uvuge ni ikibazo reka tuze twinjira ahangaha ni ukuvuga ngo uyu mama pasiteri uko agaragara kuri kamera bitandukanye buretse baraje bavuga hari igihe turera abana tukabatsindagira yego none impamvu bose rero uri kubona buri wese yasaze kuvuga nuko azi inkongoro yamugaburiraga ni YouTube kubera ko nawe ntiyabagaburaga yakuye mu mitsi ye yabagaburiraga yakura kuri YouTube rero ntabwo yo kuri YouTube yashize kuko aracyari abantu batanga inkunga yego no mukurupfu rw'umugabo we ndibaza mu gusezera umubiri abantu habonetse ama company n'insengero zivuga ziti mu kwiga kw'abana mu kugira ahubwo siko nza gusubira umuntu uze we benshi bagiye bavuga ngo niwumve kuri wenyine aba bana n'abacu harimo urusengero rwo kwa Ntuze kwa pose minyoni baravuze bati ku mashuri kubana rwose ntuzagira ikibazo uyu mubyeyi yari uwacu nawe uri uwacu aba bana ntibazicara ntibazabura amashuri abandi Cita aravuga ati nanjye nzakoresha inshingano mfite nanjye nkoreshe Ntuze mfite aba bana mu kurya n'iki n'iki haboneka n'abandi benshi bisengero na DPR yewe hari ibyo bemeye yego ahubwo turebe are buretse niba birukanye aba bana noneho nitureka aba diaspora yego aba bose bahagaze dusubire mu mavideo basezera umubiri wa nyakwigendera yego mu rusengero mu gakinjiro ahangaha bose bahagaze ku mpimbi bavuga ko inzahuke yego nyakwigendera yakoze umurimo mu rusengero yabwirije abantu benshi nabo noneho abana batazicwa n'inzara amashuri nagerwaho aribo bazajya bayishyura nta kintu bazababurana none aba bana bagiye bate ni ikibazo gikomeye cyane aha rero ntabwo niba za Potre Mignone iki kiganiro ko ashobora kukibona ariko aramutse akibonye navuga ngo Apostle Mignone ijambo yavuze arihagararaho buriya mu bantu bagira ukuri kandi bagagara ku kuri kw'icyo bavuze Apostle Mignone arise kabera niwe mu mama nzi utari indyarya utarigeze ubindyarya ahubwo sinzi niba hari inkurikizi yaba yarakurikiranye ngo imenye cyangwa itange raporo mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu irihirwa ry'amashuri ry'aba bana ntabwo bisa ariko genda ubufate link nyohereza Apostle Mignone.
ibintu ariko ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye cyane bwana Karose. Ko bajewe nari impari. Nanjye nari impari mu gakino. Nawe wari uhari. Twari duhari. Twe twiboneye abantu biyemeje ko. Yego. Abo bana ari kunzara. Ikibazo gikemutse ku myambaro gikemutse. Gikemutse. Ku mashuri ho umva ari fin kwa Minyoni. Uwo yari yatumye. Yego. Intumwa ye. Intumwa. Kandi ibuka ko basezeye umubiri wa ayoboye ayoboye iteraniriwe ariko yatumye intumwa iza kumuhagararira bavuga ku rusengero rwiyemeje ko ku myigire y'abana n'ubufasha bwose bazakenera bahari bahari kandi rwose umva mbabwire ubwo se abana batoje ni gusa se bavuga oya ni nzahuke bivuga n'ukuri se jewe nari ubwo se abana batoje video zirahari noneho uze gufata aka video ugafata gato ugashyiremo ndagashyiramo kunzi kunzi jewe reka mwere ikiganu kitoneye mu kuceditinga jewe n'igishaje gifata amasanga uze kureba kandi ku kandi iki ndakubwiza ukuri ko habonetse abatera nkunga bo benshi biyemeje gukora kunzahuke haboneka n'abandi bantu bari baturutse mu mahanga nabo bahagaze abo bagerageje guha ijambo yego bavuze yuko inzahuke zidasigaye ari zonyine uyu mubyeyi bazamufasha kurera none uyu mubyeyi turamubaza habaye iki tuzajya ikigano tuzajya no n'intarabana kugikorayo habaye oya nadusubize tuzajya intarabana habaye iki abana bitumye abana babirukanije kuko abana ngo bararaho babonye none se n'uba datasura mu tugomba kujya tukigira kuri tera abantu batazagira ngo tubatuvuge ibintu biraho ariko abana bariyiziye mu kiganiro abana bariyiziye bavuga agahinda n'umubabaro baravuga bati iyo twirukana akaduha iminsi bagashaka naho ko byibuza ati umwe muri bo yarambwiye ati nkubu sifite nahomba sifite naho ndara sifite nuko mbigenza urumva ati nirwa niruka munsi y'umuhanda nagira gutya nkagera ndeba aho bakora ubuyedi ati mu buryo bumwe ati nkanabura ubwo buyedi atariko yaze gutanga igihe ati nari gushakisha aho nkora n'ubuyedi nkabona icyo kintu cyumvise rero ikibazo gikomeye yabirukanye mu gicuku cy'ijoro mu gicuku rero muzinduke mugenda mugenda se barajya hehe icyo kintu cyumvise muzinduke mugenda noneho uyu mutaramu we yari yarahavuye we yibera hano muri za Nyabugogo yishakashakira nyine ashaka uko ubuzima bwabo kuko afite imyaka 30 nibyo hari nundi nawe ufite 20 uvuga ati yewe iyo duhana iminsi yo kuhava si ikibazo twari kujya dusubira no gusura umubyeyi wacu urabyumva neza katubwira ati rero nimugende mushakishe reka sigarane aba bana batoya barimo bariga 9 hanyuma mwe muri abasore murakuze mujye gushakisha ubuzima kandi imana aha ni iwanyu mu rugo muzajye mugaruka mu rugo musura abavandimwe banyu ibyo bintu byari kuba byiza abantu bakanabikunda bwana Karose wowe iyo ubirebye ukurikije icyizere abantu bari baramushyizemo bamufitiye ibi bintu babibonuta harigewe yubikira imbehe ubwo niyi wirubana harigewe umuntu yubikira imbehe harigewe umuntu yubikira imbehe ubu niya mama pasteli irubana reka dusaba imana ye kuyubika umva impamvu niba wafashaga bibirira bivuga yego ngo niba ugira ineza ntucogore niba ufashe ntucogore gukora neza niba rero aramutse yubikiye aba bana imbere yego ubwo nabare abana biwe kandi bikaba bitabaye mu buryo bwiza urumva yuko n'uwateraga inkunga bano ba pasiteri nawe agiye kwifata nyamara reka mbabwire iryavuzwe rije gutaha Karose igiye ku nagerageje ejo dukora ikiganiro n'aba bana twarabaje tuti ko Sabe na Cita bemeye ibi n'ibi ati Sabe twaramuhamagaye aratubwira ngo nta ngo nitwihangane ati kwihangana ntiyanaduhamagaye ngo dukoreshe ikiganiro byibuza tubone n'ubufasha bw'ishuri tubone byibuza tugire n'ahantu ducumbika nk'abana b'inzahuke tuvuge tuti tubayeho gutya tangiye ubuzima bwacu ntabwo tuzahora dufashwa ati nta kintu yatubwiye ati umwe muri bati mpamagaye Cita arambwira ngo twazaga gukora ikiganiro ari uko pasteur aduhamagaye afite ibyo kutubwira mwese mufite icyo mutubwira
wabyumvise noneho abarebera kure bakavuga bati shitana sabe bashaka kuba barashwanye na mama pasteur barashwanye aha tukavuga ngo ese barashwanye koko aha umuntu abyibaza ese barashwanye koko noneho umwe bakavuga bati umushinga wari kwitwa inzahuke ushobora kuba waragiye kwa Brianne kwa Brianne niko bamwe bavuga abantu bavuga ariko simbizi nyine bo niko bari kuvuga ariko ikigaragara no kuvuga ngo umushinga ni wagiye kwa Brianne ahubwo baze kwitondera aba bantu bazana utuntu ngo two gufasha yego kuko bakinga abantu bikarito mu maso nubwo tuba tubivuga abantu bakadutera amabuye ariko aba bose baraza kubwa amafaranga aba diaspora nta ukuraye mu mufuka baba babikora ni nka kwa kundi ushaka kuba wenda uri kugaragaza kujyanye umucera hano yego kugira ngo uze kurya kwa ruguhumbi ijana kugira ngo ejo uzajya ahandi ni ubucuruzi ibi bintu ni ubucuruzi nuwa Brianne ntabwo natinya kubivuga buriya ni ubucuruzi bumutunze butuma bumufasha muri bya bikorwa bye kugukoresha nabonye ejo muri yaragiye kubakira inzu umuntu w'umukecuru niba ari umumama irwamagana itangazamakuru nabonye ryaragiye ryaramuherekeje ibi turabimenyereye turabimenyereye yego ko baza bagafata duke twabandi bakagenda bakabigaragaza bagajyana amakamera akomeye barangiza bakabaha amafaranga yego Brianne nawe azamutse kubera kugaragaza ko afasha ngo niwe mushinga niba afasha katarafasha karosi nabayo nabo arera ntabwo ayo mubwiye ntabwo ari ukuvuga uramutse ubimubwiye nawe yagusura aba bantu ni imitwe n'ubusikama ya Brianne ariko yubatse inzu twarabibonye n'akazi ke twarabibonye na pastor Theogene yatashye ayubakiye umukecuru ubu barayuzuje hari umupastor twa Devra Pasteur tugira Imana François Xavier muri leta ya Arizona muri Amerika yaje abantu banazanye n'amamatera n'ibiki byose yatumye nuze umukecuru agurirwa inka ni intebe n'ibiki byose n'inzu yaho yari igereto yaruzuye abantu na pastor tumushimire ari muri leta z'umwe za Amerika muri leta ya Arizona tugira Imana François Xavier Imana imuhe umugisha umushumba muri Amerika ahubwo navuga ngo nabona n'iki kiganiro nafashe inzahuti abana babuze uburyo bajya kwiga nabafashe hagire rwose nawe ibintu by'aba bantu ahubwo leta nibibakuremo ko barabeshya abantu ngo barafashe ariko barayabona bayashora mu miryango yabo barafashe amafamiye yabo ariko ikigaragara yego mushumba ni kangahe nazanye abana kuri kamera ntabo twabonye mu buryo bugaragara aba bantu si ubufasha bafite nawe ni nzaho cyakuye mu muhanda njyewe nabo mu mihanda njyewe nawe bakuye mu muhanda cyane kukiza utabise Karosi Foundation mbita ariko mbita iki Karosi Foundation Yesu yavuze ngo iki yaravuze ngo ukuboko kwe tuti nyuma ya Pastor Theogene nyuma y'inzaho cyo kwa Theogene habonetse Karosi Foundation ahubwo nabo ndaje nje kubatwa umva reka nkubwire kuri ko Imana wabugize neza mu buryo bugaragara no kuvuga ngo Yesu yaravuze ngo ukuboko kw'iburyo ukuboko kw'iburyo ni gutanga ukw'ibumaso ni gukabimenya bintu ari ubufasha bari gukoresha ahubwo kuki biri gukorwa aba bagore ndo ntibatwise intuze batwise amagobe batwita n'amantu n'amagweshi kandi ngo uvuga nta uvuma uwimana itavuma kandi ngo iyo ujya kuvuma ubanza kugenda gake mwibutse ko abagabo bahuye na Elisa ngo bwavaga gukura uburozi mu isoko we yari yarakebutse gusa amadubu aragenda akenyagura 42 umunani basigara abo kuba ari inkuru dore n'aba bose rero batwise amagwesha ndabivuze Karo subiza inyuma urebe ama etaje barimo yose bayahubutsemo n'aba birirwa bavuga ngo nyine barayabambuye urahanuye ni ukuri kw'Imana reka nkubwire njyewe ndemera ko iyi wenda kuyivamo
wenda biri mu gitondo yego n'ubundi shyamba nararimenyereye ariko aba bagore oya humura imana cyane n'aba bagenda bagaragaza ntuzi inzara ukuntu inzara abandi ngiye gasatsi kanje niyo ngateretse ngo nabana banje nabatekeye viande ibitsi n'ibitsi cyane mba nkubwiza ukuri aba bose barakenye n'urwara rwo kwishima yego urabuze kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntukishyire hejuru yego aba bose barizamuye buretse uzurebe sabe wabibakoreraga mu ibanga kwa technique wundi kera wabyitaga technique dire technique dire n'ubundi ni technique dire technique dire ubu twumvikane ko aryamye mu bitaro kubera gusimbuka mbo tugiye no gusoza ahubwo niho tugiye kwerekeza tariki ya 20 tariki ya 31 Sabe yasohoye itangazo ku Isimbi TV Isambi Isimbi TV ya barikira muri community ya Isimbi TV abantu bararibona riratambuka rivuga yuko ngo guhera tariki 29 z'ukwezi kwa 8 atari mwarakora bitewe nuko arwaye yarabanje suza banati muraho nizere ko nyagasani akibarinze ati ndarwaye sindimo ndakora ati bitewe ngiye kubanza niteho nimara gukira nzagaruka mu kibuga mu kazi 31 bitangazo ryasohotse hanyuma tubaho abantu bamwe baravuga bati Sabe ararwaye Sabe ararwaye nibigarasha yemwe bigarasha bitangira gutuka urwanda biravuga ngo Sabe ngo ziramwisha wabyumvise ngo ziramurose wabyumvise kuri cano zimwe zibigarasha nashatse kuvuga no kurundura amazina hanyuma hirya yejo tugiye kubona tubona ishyano riraguye tubona umudamu witwa Karara Clarisse ufite cano yitwa Karara TV show asohoye video ikiganiro na video aravuga ati Sabe yafatiwe yatarutse igipangu avuye gusabana na ngwino ndere ati hanyuma avunika igufa ngwino ndereye uyu byigeze kuvugwa ko we na Sabe hari uko bajya bigenza rimwe na rimwe ariko noneho abantu ntibabyumva bari hagaciro kubera ko nta bizibiti byagaragaraga bwana Karose twemere kwikira ikizibiti Karara yashyize hanze cyuko Sabe yavunwe avuye kugira kwinyesebura cyangwa se Sabe yararimwe aragenda gutyo aravunika aho ndo tugeze kandi tugiye no gusohora uko ari umusitari baraje babinwanwanye gutese kuko iyaba ari Karose wavunitse asimbutse ubu byaba byahawe agaciro bakamubonana n'undi mugore utari Korodine utari Korodine ubu ni handi bayatse ariko none kuko ari umunyamafaranga baravuga bahuha baravuga bagira ubwoba bahuha ariko ikigaragara cyo babajije uriya mugore baramubaza ngo n'umujyanama w'ubuzima yaramubaje ati ese uri umudamu we ngo ndumuwanye hara niho byapfiriye hariya niho cyagaragaye ko n'ubundi yaravuye kuryamana nawe kuko nyakuri aho yavunikiye haragaragara yuko n'ahantu yahubutse aragwa yego none umugore nk'ufite ubwoba azaje gutabara kuko uyu munsi bagaragaza video y'igice ariko nkwibutse yuko video yose irahari kuwafashe video baso kubera ubwoba basohoye iminota umunota ariko video yo barayifite yose video yose nkwibutse yuko uriya Sabe n'umuntu wari warateye ubwoba abaribo boss abereka yuko nta wavuga ahubwo ari abatumirwa yego bavuga nkwibutse ko Sabe ari umwe mu bantu bakritikaga abakozi b'Imana utanemera Imana mu buryo bugaragara mu bakozi b'Imana nkwibutse ko Sabe ari we muntu wafungishije umugabo bita Ndimbati amusijije igitsina kuri Fridaus tukaza kwibaza ngo zari impuhwe yagiriye Fridaus
cyangwa byabanje muri technique dire bizwi n'Imana mwibutse ko uyu sabe igisambo kiriba iminsi yacyo ni 40 tubare ko 40 yageze gute yego yageze bivuze ngo Imana yamushyize ku karubanda kubera kwa kwihisha inyuma yabo bagore beza nkwibutse ko sabata ajya gakoresha umugore mubi yego mubi ubwo tuba tuvuga face face yego ugiye ubwiza bw'uburanga bwo mu maso uburanga yabanzaga kureba kandi utari niba ari n'ubuhamya utanga uri umugeni cyangwa uri umugabo yego yabanzaga kugubwira ngo zana umugore wawe turebe ahubwo nibiza kwinjiramo iperereza barasanga hari abagore benshi bagiye ujye ku isimbi urasanga abagore bose bagiye bakora ibiganiro batanga ubuhamya abenshi batandukanye n'abagabo nkwibutse ko uriya ufite umugabo ufunze bashinja yuko hamwe n'icyaha cyo kugira ufite umugabo ufunze uriya ngo anyura ku isimbi nawe yarahanyuze nobara mbere ni uko anagira buryo wari umuvuga butumwe witwa Esther Esther yageze ku isimbi nawe no kuri zaburi aba bantu n'abantu umugore wawe ngo bamukoreshe akagaruka yahinduye ingendo nukuri gute se yewe maze kubibona kenshi ese kutaye president Claudine president mu Claudine ntitwari gusubirana aya na machano tumaze kumenyeraho twirwa tu abantu bavuga batanga ubuhamya ugeze ku isimbi niyongera kubaka bihita birangira cyangwa asubire mu biganiro ugeze ku isimbi nibwo yubaka fresh yubaka iki cyakora aracya niba arafite agasatsi ka kantuze atangira kuwushyiramo ibigudi atangira kuwunyereza cyangwa se gutega nk'abantuze nk'aba ni ukuvuga ngo iki rero sabakora arashora nkwibutse ko higeze kuvugwa inkuru yabo bamufatiye nanone muri icyo cyaha byaravuzwe ko yafatiwe mu cyuho akishyura amamiliyoni ibintu byigeze kujya ku mihanda yafatiwe mu cyuho yishyura amamiliyoni bari bavuze ko icyo gihe yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi nabwo ntabwo bamubeshye sabanzi ibyo bashatse kumubeshyera mujye mutinya icyo abantu bavuze ushobora gusanga ari abanzi hano hanze tugira abanzi benshi izi saha nta mugabo wakwiriranwa n'abagore kuriya ahubwo ziriya mpanga zombi umva buri saha babaga bari kumwe noneho kumwiryaho kumwigirisha gute sabe uretse mama koro korode nakabanyura koro abonye umusimbura ye nibareka tuze baratwose natwe nibareka tuze nakabanyura abonye umusimbura ariko ta koro rero twigende tugire dutya tuti Sabe yari yambaye ipantaro yambaye umupira w'amaboko magufi umupira nakwambara nanjye nciriritse ntabwo wabara nukuri nura muntu n'aba bana b'inzahuke nta muntu wakwambara uriya mupira umupira uciriritse nka Sabe ufite wani miliyoni imwe na magana y'abasabe umuntu uhembwa miliyoni zigera muri mirongo akambara umupira nkuri ahubwo ariko yicisha bugufi kubyo babyita kwicisha bugufi genda hoshi ntabwo ari uguca bugufi yagira ngo agaragaze ko ari umuntu nyine usanzwe utazwi urugofero yambaye none se tuvuga ko ari ku irondo ariya masaha yari ari ku irondo hari sangahe iriya ngofero ni iyiki ubwo hari sangapi ntihari mu gitondo ni mu masaha urabona ni hagati ya saa yine na saa ngahe izo ku manywa birashoboka yuko yari muri yaragiye muri karitsiye urabona agenda kwiyamba koro buretse ngwino rero ubundi yarakubwiye ngo imana n'abantu bazakwibukira kuki narakinisore ikiganiro urabona ngo ni njye buretse izi saha ubusa sabe we abantu yagiriye neza ntibigaragaye ko yarinjiraga mu majipo ibyo ntabwo tubizi tugendane ababibonye nibo babimenye ikigaragara
umugore ni utaruwe niba yemeye bamubaje batumugabo nuwawe ati umuramuceti hariya ni igihunga yagize yagize igihunga babarira si yagize igihunga imbere igihunga sujya kwe urazi kukubaza umuntu n'umugabo wawe ukabyemera ukabyemera none si aho igihunga kandi uziko ari uwo mwasezeranye kandi none iteka ryose none afite uwo basezeranye none se bara umunjyana amaje kubimubaza atari uko mubonaho atari uko bamuzi hari amakenga yaragize karitsira bizi bivuga ngo harya baje kumuterura bavuze ngo tumujyane ngo tumugire ngo nta kibazo ngo nimugire ngo tumukire ngo hariya ngo mbirasigiye kugira gute kuza izi saha ntabwo sabe ahubwo n'abandi bararye bari me nta muntu wageze kuri uyu muhanda umuhanda utazanika kuko uyu munsi sa ndabivuga ngo nta mugabo upfa dase cha nta muntu witonda nibitonde nta mugabo upfa dase umva bwana Karosi iyo urebye hari ahantu Sabe yaguye bamwe bavuga yuko ngo yasimbutse igipangu ngo yumvise ko mukuru wa ngwino ndebe aje ahubwo ndibaza yari gutinya mukuru wa ngwino ndebe yari gutinya bamwe bakavuga bati umugabo wa ngwino ndebe yaje gusura abana ariko kandi hari se kwa ngwino ndebe ni kwa mukuru wa ngwino ndebe mu Nyakabanda hano muri Nyarugenge niho byabereye hano haruguru aha hanyuma icyakurikiyeho umuntu ngo yandikiye Sabe ngo sohoka aho hantu hari n'amagambo avugwa Sabe rero yumvise umuntu amwabwiye ati sohoka aho ngo akatindi nzira kugira ngo atagira mu gipa mu muryango ngo hanyuma arapara apaze yikubita mu rigore urabona rigore nka kuna urabona uko umuntu yinjira handi wawe buriya ikirenge gishobora kugira gutya kikanyura hagati y'amabeto y'amaferabeto cyakinjira buriya igufa rikagira ukuntu hanyuma rero Sabe ngo riko byagenze abandi gye bara riyo nitegereje ndareba ngasanga Sabe arimo aragenda yera ariko kuri telefone ahugiye kuri telefone cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho ugiye nko kuri telefone hanyuma akaguruka akahusha inzira agakubita muri rigore umugore we bita umugore we gutere genda yaravuye kumusura ibyo tubyumva yaravuye kumusura none se ko atagenda yaravuye kumusura kandi urabo bavuga byose nibyo bavuga simbyemera kubera iki Karosi nifatirwa ahantu tujye twemera umugabo nuwemera icyaha akagisabira imbabazi kandi siwe wenyine uguye muri icyo hari nabandi bihishwe biracyahari nibyisho biracyahari nibyisho bivuga ngo ariko Karosi n'umuntu w'umugabo ko tutabona umugabo bivuga ngo Sabe yafatiwe ku mugore w'abandi hakabaye hari umugabo uvuga ati ndagufashe bari barabimbwiye kuva kera none ndagufashe guma hamwe yafite umugabo eh ntabwo batandukanye n'umugabo ngo baratandukanye bari muri divorce niko bivugwa none siyo divorce Sabe yamenyanye n'uriya ngwino ndebe atari kumwe n'umugabo mbo ibyo ari byo byose oya koro mbabarira gute se ibyo ari byo byose iyo tugeze Karosi aho umugabo aguye barenzaho utwatsi babarira nacyo jewe turenze kuri Sabe nacyo nange ba harye ejo bundi eze kera avuga ngo nikinishirije muri ntunze nari byabanye nyavuze ngo nabonye ngo intuze ntabwo tuza gukina ibyo utwatsi yarafashwe niba nta kibazo imana yabonye yari imirabyo inkuba ntizirakubita wasanga warabonye imirabyo ku meza cyeri inkuba zitarakubita aba bagiye batwivuga hejuru bakakira abadusebya bakagenda bagira gute nabirabaziye dore impamvu koro niba umuntu umvija koro ndabizi ufite bibiliya dore nahari irimo ngaho soma bibiliya nkwereke icyo imana imukoreye inde Sabe Kimani mukoreye zeze yego ngaho som Kimani mukoreye ikikoze Yeremiya 18:18 maze ni ushaka kwita upfundikira Yeremiya 18:18 ndaje undi iyi imana bapinga barayizi n'abakozi erega twe twimikishije Yeremiya 18:18 yego maze baravuga bati nimuze tugambanire Yeremiya kuko amategeko atazabura ku mutambyi n'Imana ni inama ku munyabwenge n'ijambo ku muhanuzi nimuze tumukubitishe ururimi kandi twe kwita ku magambo ye yose
noneho nyumvira rero genda kuri twe ya ku bintu badukoreraga sawa ndaje bwana Karosi nsubire muri uyu murongo havuze ngo maze baravuga bati nimuze tugambanire Yeremiya kuko amategeko atazabura ku mutambyi n'inama ku munyabwenge n'ijambo ku muhanuzi nimuze tumukubitishe ururimi kandi twe kwita ku magambo ye yose unyumvire nyagasani uwiteka wumve buretse mushumba buretse ahanga yego uretse kwishyira hasi nagira ngo nkwereke ko yaratuvumye yego yagiye apirata mwibutse bwese cyeri cyagihe yamaraga kuvuga ngo runaka ngo uri yantuza ararwanya inde uyu ugiye yago yego yago avuga ngo imana imuhaye umubwiye ko ngo gutwiyumvise iki yanditse ku rukuta rwe aravuga ngo imukavuge ngo iby'ubuhanuzi uyu ni Sabe mwibutse ko ibyo Sabe yaravuze ngo ntibakavuge iby'ubuhanuzi yaravuze ngo ibyo by'ubuhanuzi ngo mwana ngo ikomereze intuze ngo ibyo ngibyo ngo ntibakaze bagiye yakritse ubuhanuzi bwinshi yandi magambo Sabe yasuzuguye ubuhanuzi bwa Ezekiyeli yego aragenda tuze kumvikana yuko ukoze mu jisho ry'umukozi w'Imana abakoze mu mboni y'ijisho ry'iki ry'Imana ikindi yakiriye ba mama ba mama Sharirene badusenya inshuro nyinshi batwambura n'abadiyasipora bagiraga icyo batumarira tugafasha abo bana yaragiye yase ko bataze kuri kamera ngo bamuvuganire byiza uretse gato bavuga iki ko nabi byabo byaje umuntu wo muhanda nta muntu utazi ujya kugira ngo kwicara muri etaje hari aho byavuye hari ahantu biva noneho umva iri jambo ravuze ngo unyumvire nyagasani icyiza cyakwiturwa ikibi kuko bacukuriye urwobo ubugingo bwanjye ibirenge byanjye bakabitega imitego abana babo bicwe nuko genda soma birangire umurongo azize kuko yadupinze akakoresha abadusenya abasenya abahanuzi n'abakozi b'Imana tugendane uyu munsi Imana iramwanitse niyo mpamvu ikira ni igihano umurongo wa 19 ngo unyumvire nyagasani uwiteka wumve ijwi ry'abamburanya mbese icyiza cyakwiturwa ikibi kuko bacukuriye ubugingo bwanjye urwobo ibuka uko nahagararaga imbere yawe mbavugira ibyiza ngo mbakureho uburakari bwawe nuko rero abana babo ubareke bicwe n'inzara nabo ubatange bicwe n'inkota abagore babo babe infusha n'abapfakazi kandi abagabo babo bicwe n'urupfu abasore babo bicwe n'inkota bari mu ntambara imiborogo izumvikane mu ngo zabo ubwo uzabatunguza igitero kuko bacukuye urwobo rwo kuntega n'ibirenge byanjye babiteze imitego nawe Uwiteka uzi imigambi yabo Bwana Karosi iki cyanditswe gisobanuye iki gisobanuye ku bantu bari kumenyera abakozi b'Imana nicyo bivuze se no kuvuga ngo oya ntago ari cyo bivuze none se umuborogo ntago uri kumvikana umuborogo yego tuwishimire se cyangwa tubabare hubwo tubabare dukwiye kubabara ntabwo twe kwishimira aho mu bicyo umuntu aba yagiye kwishora muri ubwo buntuza ubwo izo ngeso z'ubusamba harya Dawidi asambanya mu kawuriya byagenze gute Dawidi asambanya mu kawuriya yego nyuma yaho yasabye Imana imbabazi yishe Uriya ubuse yishe Uriya kwiyanga cyuru umugabo w'Uriya mugore barabana ntabwo babana oya ni mujya kugenda baba ahubwo ubona wisize senda oya tujye tugendane ko wisize senda ubuye munsi ijambo ryavuze ngo abana babo bareke bicwe n'inzara akari Karosi bivuze abagore babo babe impfusha n'abapfakazi oya mwisira rya oya abazimu bacha kabivuze ni ijambo ribivuze none se
bibiri yavuga ngo uko yagenje ni kuzagezwa none biba ariko bigenda none wowe urababaje wowe urageze waramubajije ngo harya ibyo ubundimba atarishimye yakusubije ngo iki yarakwenga ngo akorongwa ngo reka ngo ibyo ngibyo ngo nyine nkubwire ngo nge sinjya nitira ngeze ku cyumba bazakwibukira kuki yarakwaje ngo bazakwibukira kuki uramubwira uti jyewe icyo bazanyibukira ibyo ndazanyibukira wowe birahari ahitangira kukwereka ngo bazakwibukira ku nzahuke ngo kumugore wa bazakwibukira kuri Vitali na Diane eh nuko hagata hare urwo urwo yaduhaye kunywera nawe narunywere reka tumubwire gende umukozi w'Imana ntabwo ari byo gende ifuza ko arwa rubukira kandi uwiteka mukize amugire neza kandi nzire ko ari n'ubu wasanga Imana ishoboye byose ubuse ntiyafata imbago akagenda oya ntambago ushaka mu izina rya Yesu mana kura ikibi cyo cyumva mana kubura abazimu n'abazimu kazi uburwayi bwose ndamukuyeho ndo mu nzira toka kwa jina Yesu icyo wacyaha hari byo cyaha bikaza bwana karose reka tugushimire murakoze ariko twe sinjya ndiminwa niba hagarare hubwo bwana karose tugushimire abantu tubasubwire bakore subscribe like na comment kandi uwiteka akomeze kubaha umugisha nibazongere gusuzugura abakozi b'Imana.